Hagata udite tuyera kuri inkuru ivuga ko Perezida Kagame yavuganye na Tshisekedi ku bushotranyi bw'ingabo za FARDC. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga Dr. Vincent Biruta yatangaje ko nyuma y'ibisasu ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC zarashe ku Rwanda, Perezida w'u Rwanda yabwiye mugenzi we Félix Antoine Tshisekedi ko byashobokaga ko ingabo z'u Rwanda zisubiza ko kandi iyo bikorwa byari kuba byubahirije amategeko. Ibi ministre Biruta yabigarutseho mu ijambo yagejeje ku bayobozi bitabiriye inama yiga ku kibazo cy'iterabwoba yabereye i Marabo kuwa 28 Gicurasi 2022. Ni inama yabaye nyuma y'iminsi mike ingabo za Congo FARDC zirashe ku butaka bw'u Rwanda mu karere ka Musanze, ndetse nyuma yaho zigashimuta abasirikare b'u Rwanda nk'uko byatangajwe na Minisiteri y'Ingabo y'u Rwanda. Ibyo bisasu byateye nyuma y'igihe FARDC ihanganye n'abarwanyi b'umutwe wa M23 iki gihugu kivuga ko uterwa inkunga n'u Rwanda. Ministre Biruta yabwiye abari muri iyo nama ko bibabaje uburyo Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yihutiye gushyira iki kibazo ku Rwanda kugira ngo yirengagize inshingano zayo. Ati hejuru y'ibyo, Kongo yagiye igerageza inshuro nyinshi gushyira u Rwanda mu bibazo byayo bwite bijyanye n'umutekano, by'umwihariko amaze iminsi hari ibikorwa by'ubushotoranyi by'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ku Rwanda, birimo no kurasa ku butaka bw'u Rwanda ibikorwa ubundi musanzwe bitakwihanganirwa. Biruta yagaragaje ko ibisasu byarashwe n'ingabo za Kongo ku Rwanda ari ubushotoranyi byakomerekeje abantu ndetse bisenya n'inzu. Ati ubushotoranyi buherutse kuba mu cyumweru gishize ubwo ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zarasaga ku butaka bw'u Rwanda zakomerekeje abasivili ndetse barasenya. Yavuze ko ubushotoranyi bwaje bukurikira ubwari bwakozwe n'ubundi n'ingabo za Kongo Kinshasa ku itariki 19 Werurwe, ni ukuvuga mu kwezi kwa gatatu muri uyu mwaka, nabwo zirasa ku butaka bw'u Rwanda. Ati twashoboraga kubasubiza. Minisitiri Biruta yagaragarije abari muri iyi nama ko byari kuba byubahirije amategeko y'ingabo z'u Rwanda zihita mu gufata icyemezo cyo gusubiza no nazo zikarasa kuri Kongo. Biruta ati nubwo byari kuba byubahirije amategeko y'u Rwanda rusubiza, twahisemo ko urwego rushinzwe gukurikirana ibibazo bihuza imipaka rukora iperereza kuri ibi bikorwa by'ubushotoranyi. Reka nibutse ibi, umuvandimwe wanjye wo muri Kongo namubwiye ko u Rwanda rufite uburenganzira bwo gusubiza. Ibi kandi Perezida wacu Paul Kagame yabisobanuye mugenzi we wa Kongo mu buryo busobanutse neza. Mu gitondo cyo kuwa mbere tariki ya 23 Gicurasi 2022 nibwo mu karere ka Musanze humvikanye amasasu yarashwe aturutse muri Kongo Kinshasa, yaguye mu mirenge ya Kinigi na Nyange agakomeretsa abaturage n'ibikorwa byabo birimo inzu bikangirika. Igisasu kimwe cyaguye ku nzu y'uwitwa Serukora wo mudugudu wa Muhe akagari ka Mpanga mu murenge wa Kinigi kirayangiza, uretse ko abantu babiri bari bayirimo barokotse, ikindi kigwa mu murima w'umuturage. Mu itangazo ryashyizwe hanze n'ingabo z'u Rwanda RDF ryahamije aya makuru, ndetse rivuga ko RDF yifuza ibisobanuro ku ntandaro y'ibi bisasu byaturutse muri Kongo. Ibikorwa byangiritse birimo inzu ya Serukora ikoreramo akabari iri mu murenge wa Kinigi, umurima waguyemo ikindi gisasu uhinzemo ibirayi, nta muntu wakomerekeye. Uyu murima uri mu kagari ka Nyonirima umudugudu wa Butorwa mu murenge wa Nyange akagari ka Nindu umudugudu wa Nyabutaka hatewe ikindi gisasu gikomeretse uwitwa Ingabire Vestina w'imyaka 21 cyamusanze ari mu murima aho yakomeretse bikomeye ku kaguru. Umuvugizi wungirije wa guverinoma y'u Rwanda ari mukuru arinda aherutse gutangaza ko nta mwuka w'intambara uri hagati yarwo na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ndetse ko niyo ubushotoranyi bwakomeza ruzakoresha uburyo bwatuma hataba imirwano. Yavuze ko inzego bireba ziri kugirana ibiganiro bigamije kurebera hamwe igisubizo. Mukuru arinda ati niba tuvuze ngo ibisasu byavuye muri Kongo ntabwo ari amagambo, dufite naho byaguye, dufite naho nabo byakomerekeje, Imana ishimwe ntabwo byahitanye ariko byarasenye byarakomerekeje. Ibyo ntabwo u Rwanda rwahagurutse ngo rujye mu itangazamakuru rusakuze ruvuze iyabahanda ngo baturashe bagize gute. Hari uburyo bwashyizweho duhuriyemo na Kongo cyangwa se n'uburyo bwagutse burimo n'ibihugu byo mu karere. Cya kabiri, u Rwanda rwavuganye na guverinoma ya Kongo. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga yavuganye na mugenzi we. Perezida wa Repubulika yabwiye mugenzi we u Rwanda rumaze iminsi rugaragaza ko nubwo rukomeje gushotorwa na Kongo Kinshasa nta gahunda rufite yo kwinjira mu ntambara n'iki gihugu. Ngira ngo ibi wenda tubanze tubivugeho neza twitonze kandi
abantu basobanukirwe neza Kongo ibisasu byaturutse muri Kongo bigwa ku butaka bw'u Rwanda Urwanda ruhita ruvuga icyo kibazo ko cyabaye ndetse rushaka ka ya komisiyo urumva ishinzwe kugenzura uko imipaka mbese yubahirizwa ry'amasezerano n'imipaka n'amahoro bigenda byubahirizwa mu karere urabisi icyo gihe Rwanda rurabivuga ruranabisobanura nyuma yaho tujya kumva twumva muri Kongo hatangiye kwaduka umwuka mubi abo biyita anti-Rwande kwishyiramo abavuga abavuga ururimi rw'ikinyarwanda kugeza naho umwe mu bayobozi wabo umupolisi yavuze ngo bazakoresha intwaro gakondo ngo bikize abavuga ururimi rw'ikinyarwanda izo declaration ni imvugo zagereranyijwe no gukora genocide izo declaration zavuzwe ku ruhande rwa Kongo abantu bose barazumvise urumva bagwa mu kantu baravuga ati ibintu ntabwo byaherukaga ni ibintu byigeze kuba kera ku bwa Kabila Pere ubwo Kinshasa bajyaga kumukura kudeta akavuga ngo bose bavuga ururimi rw'ikinyarwanda ngo babice urumva none umwe mu polisi yari muri Congo avuga iryo jambo ku buryo opinion internationale uganiriye n'abantu batandukanye bakubwira ko ari ari amahano yakoze gukoresha iyo mvugo ijambo rimeze kuriya ikindi bikaba mu gihe usanga ashaka gushyushya abaturage umutwe wajya kureba ugasanga u Rwanda na Congo muri iyi myaka Tshisekedi yagiye ku buyobozi muri rusange ku nabibonye mu rwego rwa politiki yabonye ko hari ubushake bwiza bwo kugira ngo ibibazo byose bishobora kuba bijye bukemuka muke mu nzira ziciye muri diplomasi mu biganiro uretse ko byari na bike ariko wajya kureba muri iyi minsi abantu barimo kwibaza impamvu kuri kote ya Congo hakurya iyo ngiyo abantu bashyushye mu mitwe bakavuga ngo imvune turonga iri gufasha n'u Rwanda noneho kuri kote yabo nabo muri FRDC bagatangira kurasa ku Rwanda hakaba havugwa n'amakuru atandukanye ko FDLR nayo ngo yaba iri muri FARDC ibyo ni ibivugwa n'ibitangazamakuru bitandukanye n'abantu batandukanye hari n'ibiganiro byinshi nagiye gukurikirana ugasanga muri Congo icyo bita krima yo kwanga abantu bavuga ururimi rw'ikinyarwanda irahari kandi bakakubwira ko imaze imyaka n'imyaka ihemberwa na bamwe mu banyapolitiki batandukanye bo muri Congo mu gihe au contraire abakongomani bibera mu Rwanda bahari ku mahoro yaba ari Kanzayire hariya za Gikondo bafite n'ishuri ryabo yari ibice bitandukanye ni uganire nabo barakubwira ati mu Rwanda turatekanye nta n'ikibazo abantu bakora muri za nta n'umuntu wari waza kubabwira ngo abanyarwanda nubwo ibibazo bya Congo bijya biba ngo hari abantu banga abakongomani cyangwa mu Rwanda abanyarwanda ibyo bintu bahano i Kigali n'ahandi ngo baragira ariko wajya kureba hariya za Rucuro za Masisi barakubwira ko ubu ngubu hari muri territoire ya Est hari yo kugira gute yo kwanga abakoresha cyangwa amaradiyo amwe akabivuga na bamwe mu banyapolitiki bo muri Congo ugasanga buri gihe byirirwa muri ibyo ngibyo barasa wenda nkunganiye ibyo uvuga birumvikana urebye muri iyi minsi biragoye cyane iyo naganiriye n'abantu bazi politiki yo mu karere bakubwira ko n'aba bantu bose bagiye babaho mu buryo bwo kurwana yaba CNDP ya Rurankunda nyuma haje kuba imishyikirano amasezerano bemeranyije na Kabila Kabange ntibayashyira mu bikorwa akavugira mu M23 muri za 2014 byose bikwereka ko hari aba Rwanda fone abakoresha ururimi rw'ikinyarwanda b'abakongomani ariko batari abanyarwanda bari muri Congo baharanira uburenganzira bwabo ubundi abantu baribaza bati aba bantu bahageze bate kuki muri Congo harimo aba Rwanda fone kuko mbere y'igihe cy'ubukoroni u Rwanda rwari igihugu cyagutse cyane rwarazamukaga rukagera kure aho ngaho ni Rwabugiri waruhagejeje hanyuma nyuma ya nama ya Berlin habayeho ukugabanya ibice by'igihugu bakati imipaka ibice binini byo muri Kivu y'Amajyaruguru na Kivu y'Amajyepfo byari bituyemo n'abanyarwanda
hanyuma barabikata aba baturage basigara hakurya y'umupaka bajya kuri kote ya Kongo bajya kuri kote ya Kongo tubisobanure neza ko hariya abavuga ururimi rw'ikinyarwanda bari hari u Rwanda ubundi hari u Rwanda abakoloni bakasa imipaka bajya hariya nta nubwo ari hariya gusa no kuri kote ya Uganda bakubwira ko harahari abajeri umupaka bajya bakata bamwe bakajya hariya abandi bakaguma hangaha abanyekongo bo buri gihe iyo ugiye gukurikirana politiki yabo bumva ko bamwe mu nyapolitiki babo ntibatinya no kubivuga beretse ndagira ngo tugere kuri politiki y'uyu munsi ndashaka kukubwira urabisobanura neza ariko babyumve neza bamwe mu nyapolitiki bo muri Congo bashaka kwerekana ko bari abantu bavuga ururimi rw'ikinyarwanda bagombye kuva ku butaka bwa Congo reka ndangize urakomeza n'ibyapa none bagombye kuva ku butaka bwa Congo bakagenda bakajya mu Rwanda cyangwa bakabirukana noneho ubutaka bo bakagumana ubutaka si n'ubwa mbere bibayegeje kubirukana 90 na nyuma gato kandi bari bafite uburenganzira igihugu bavukiyeho urabizi habaye ikibazo cy'ubuhunzi bamwe bajya muri Congo ariko baza gukenera kugaruka noneho baza no gushaka kwirukaniramo abandi banyarwanda benshi wari perezida icyo gihe Bizimungu Pasteur nibwo yavuze ati niba mubirukanye mubirukanane n'ubutaka bwabo kuko n'ubundi ntabwo uri bushake ahantu hari hatuye abantu ngo uvuge ngo urabirukanye gusa uretse aho hari umuntu twaganeje muri Congo nakomezaga nuko umuntu twaganeje muri Congo we yari nk'ibyo ngibyo warimo kuvuga yavuga ati abakongomani basa naho bafite crime yo kudakunda abanyarwanda cyangwa abantu bavuga ururimi rw'ikinyarwanda bakumva ngo babirukana kubirukana bakabohereza mu Rwanda ariko niba babirukanye babirukana n'ubutaka bwabo na kiyaga cya Kivu cyose cyize niba babirukana n'ubutaka bwabo bari abantu bazagira amahoro nabo bagende babirukanye ubutaka bwabo bubagende ariko ikibazo kibaye buri gihe yaba Kongo n'abayobozi babo tunabivuge tunabisubiremo usanga ibibazo byose bibaye ngo M23 ngo niki bashaka kubyereka u Rwanda babyegeka ku Rwanda kuki bahora bashaka kubyereka ku Rwanda kandi abo baturage bavuga ururimi rw'ikinyarwanda baravukiye ku butaka bwa Kongo ari abakongomani kuki badashaka kumva ikibazo cyabo hari byigeze kuza ku bwa Mobutu bavuga bati abakoresha abantu bose batuye ku butaka bwa Kongo baje nyuma y'ubukoroni ntago bagomba guhabwa ubwenegihugu ari nubwo abanyarwanda bigeze guhabwa ubwenegihugu abakoresha ururimi rw'ikinyarwanda bigeze guhabwa ubwenegihugu nyuma hakaza kuzamo ibibazo bakagenda babaka gusa abakoresha ururimi rw'ikinyarwanda bari ku butaka bwa Congo ntago ari abo gusa bahagiye muri iyo myaka hari n'abandi muri ya myaka y'ububirigi bwasahuraga Congo bwo ku mwami Leopold hari abo bagendaga bafata mu bice by'u Rwanda no mu bice byo mu Burundi bakabajyana babajyanye mu mirima bagiye mu mirima bagiye gucukura bagiye gusarura charbon niko nabyita bagiye bahagira rero iyo myaka yose yagiye ibaho unakurikize no ku gihe cyabamo butu nyuma yo muri iyo myaka uko bagendaga bakurikirana habayeho ikintu cyo guheza abakoresha ururimi rw'ikinyarwanda ari naho bamwe bashakiye uburyo bafatanya mu gukuraho ubutegetsi bwa Mobutu warabibonye banafatanyije abakoresha ururimi rw'ikinyarwanda bari ku butaka bwa Congo buretse barasa bafatanyije na Kabila Rolandezire Kabila gukura ubutegetsi bwa Mobutu bavana ubutegetsi bwa Mobutu bashaka uburenganzira bwabo buriya ikibazo cyaba cyahariye cyatanzwe muri za 60 muri za 60 higeze kubaho intambara ya Bamurere ujyumviye intambara ya Bamurere yari irimo abo bita abamayimayi bari abantu buri gihe mu ntambara barwanaga ikibazo cyose abanyarwanda nibo babaga victime ururimi rw'ikinyarwanda Mobutu agiyeho agerageza kumvikana nabo ntibagira ikibazo noneho kubwitwa minisitiri w'intebe wabayeho muri Congo witwaga Nguza Karel Bonde uwitwa Nguza Karel Bonde ni umwe mu baminisitiri bashatse gukemura iki kibazo inifuwa purututi urumva ndetse n'ibyo bya nationalite n'abavukiye hariya aravuga ati abantu bagombye kubona ubwenegihugu ariko hari abantu baje kumuganza ntibyaza gushoboka ubundi umuntu wavukiye muri Congo uwari we wese afite ubwenegihugu kuri cya gihugu ariko abavuga nk'ururimi rw'ikinyarwanda kuva na kera ururimi rw'ikinyarwanda basa nk'aho atari abaturage ba Congo mu Rwanda urwanda runabikora neza umukongomani uvukiye mu Rwanda
siko bimeze ahita abona automatically nationalité subwene cyo guna ahita abona se ni ngombwa kuvuga ngo bizagenda gutya na gutya yaba aho ngaho abo muri Zaire hari niko bahitaga za gikondo nayo hose bara bose ni abanyarwanda hari nabamwe bakinye mu ikipe y'igihugu amavuga arimo bamwemere nabandi ahubwo uvuga ko Mafisango Bamafisango oya naho ni umwana wa Patrick Mafisango ari mu ikipe y'abatarigije bya 13 mu academy ka Rwanda hari kibazo yifiteho ariko kibaza igihugu nka Congo kingana nka kontina ni nk'umugabane gifite abaturage bangana kuriya kwishyiramo buri gihe ikibazo abavuga ururimi rw'ikinyarwanda abandi bakavuga bati usanga ari bya bintu byabo byo kwanga abantu kugira ngo babange gusa kuko no muri iyo ntambara ya bamurere yabaye muri za 63 na kangahe abayavuga ururimi rw'ikinyarwanda aribo bibasigwaga bakubwira ko bamwe babishe bakabajyana hano ibyo ngibyo bavugaga za RCD hagiyeho iriya muvoma ya RCD uzi ko Kabila afata ubutegetsi Kabila pere yari yashyizeho icyo bita Alliance Democratique pour changement du Congo urayibuka iyo yagiye imaze kujyaho Kabila atangirana kugirana ibibazo na bamwe mu bantu bamushyizeho biba ngombwa ko bamwe bamwiyomuraho nibwo abantu hagiyeho za RCD Rassemblement Congolais pour la démocratie ibintu nk'ibyo nibwo yagiyeho iyo RCD igiyeho urumva nibwo hatangiye intambara urumva iyo ntambara ibaye biba ngombwa ko haza kubaho icyo bita kugira ngo bafate abasirikare barwanaga abitwa bamutegutsi nabande bose barwanaga muri iyo ntambara muri urabyibuka biba ngombwa ko bamwe bafata babajyana mu butegetsi babajyanye mu butegetsi bamwe mu bajenerali batandukanye bavuga ururimi rw'ikinyarwanda bakubwira ko bagiye babajyana mu bigo bitandukanye bamwe barabica batangiye kubwica RCD icyo kibazo irakibona yagira reaction igira nibwo hatangiye icyo bita CNDP CNDP yande ya Rurankunda Rurankunda nibwo yatangiye avuga ati aba bantu kuki bicwa abavuga ururimi rw'ikinyarwanda n'abanyamurenge n'abandi bana aravuga ati none tugomba kubohoza Congo tugakora ibishoboka byose amashyaka yose n'ibice bitandukanye haba abamayimayi n'abandi batandukanye bakibona muri guverinoma n'ibice byose nibwo ari amasezerano yatangiraga CNDP Rwankunda banemera no kwishyira muri leta banemera kwishyira muri leta kwishyira muri leta ibiganiro bibi biravugwa ntibyaza gukunda noneho aho kugira ngo ibyo biganiro bikunde CNDP na Jini nyuma ya Kabila nibyo kugeza mu matora muri 2011 nibyo kugira 2011 CNDP ariko mekani ishaka kwinoza ariko nyuma yaho ubutegetsi bwagiyeho ntabwo byaje kubihereza ibyasabwaga nibwo rero M23 yavutse nyuma yuko ibyo ari byemejwe ko se CNDP ijya muri guverinoma n'ingabo zayo zikajya muri guverinoma n'ibiki byose bitakunze bidakunze hajyaho M23 ya Sultan Makenga afatanyije n'uwitwa Runiga bayishyiraho kuva icyo gihe kugezana n'ubu n'intambara irangiye ejo bundi muri 2010 na kangahe uribuka ko aribwo M23 yasenyutse niba nibuka neza 2015 gutyo cyangwa mbere yaho na 14 icyo gihe bari bavuze ko ubutegetsi bwariho bwavugaga ko bugomba kugira gute kwintegra abari abasirikare ba M23 mu gisirikare cya Congo ibyo ntibyabaye igice kimwe kiragenda kijya muri Congo muri Uganda ikindi kiza mu Rwanda ubwo bundi ubutegetsi bwa Kabila bugiyeho nako bwa Tshisekedi agiyeho bakubwira ko ibyari byemejwe muri ya masezerano ya M23 Tshisekedi yabiciye amazi avuga ko ibyo bintu bitagomba gushyirwa mu bikorwa ndetse atabo bantu barajya muri guverinoma nk'abandi nibwo M23 ejo bundi yongeye itangira imirwano iturutse hehe iturutse muri Rwanda Bunagana iturutse muri za Bunagana ice za Bunagana idaturutse no mu Rwanda noneho batangira ibibazo aho yagwa bishyira kuri kote yari bakavuga ngo ni u Rwanda Urwanda ni gute rwafasha abantu bari kuri kote ya Uganda kandi bahagurukiye hariya bagita ngo ni Urwanda hano bisobanuye ko ari ikintu gikomeye cyane mu banyapolitike ba Congo kugeza kuri uno munota ejo naganiraga n'umuntu wabaye muri Congo uzi na politike ya arabanga abanyapolitike baho barikunda bameze nk'abantu bagitekereza ibintu bya kera hari n'umusenyeri umwe guherutse gutekereza amwita Fridolin Mbogo Besunga aravuga ngo ibibazo byose ngo Congo ifite ngo uru Rwanda rubitera ngo bagomba gukora ibishoboka byose ngo bagatera u Rwanda ngo barangiza ngo bakarufata bakarwandikisa kuri Congo ngo bagafata u Rwanda ngo bakarugira intara ya Congo uwo muntu aribeshya cyane kuko abantu baranamusetse baravuze ibyo uvuga nta nubwo unabizi ntabwo u Rwanda ari agafuka ivugwa rimwe ntabwo u Rwanda ari insina ngufi ibyo ngibyo abanyekongo nibo mufite izo politike bafite izo politike zabo
zo guhora batekereza ku Rwanda ari insina ngufi cyangwa bagomba gukora ibyo bashaka ibyo ntago ariko bimeze hari ingingo nkuru muri aya mateka wa mwita Fridjon Ambongo yabivuze tekereza abamwe mu bavuga ari kwijyana harimo abanyapolitiki muri Kongo bafite ibitekerezo utamenye ukuntu bimeze barangiza bakabyigisha n'abaturage babyo bahuza nabo bitabaye abanyarwanda Rwanda n'abanyarwanda bashaka kubana na Kongo neza no kuri ubu buyobozi bwa Tshisekedi wabonye ko byari byatangiye neza hari n'icyizere ariko haba hari abandi bantu kuko Tshisekedi nubwo yagiyeho yego ariko hari abantu benshi bagifite ibitekerezo byo kuva kubwa ba Kabila bakiyumvamo inabo Rwanda bakivuga nabo Rwanda bagifite ibitekerezo bibi bishinira ku Rwanda bagifata ibibazo byose biba ku butaka bwa Congo bakabishingira u Rwanda abagabo barimo ba Martin Fayulu n'uyu nguyu Fridjon Ambongo n'uwo musenyeri niba ari musenyeri Besungu ni uwo musenyeri ngena basaba mutwereka ku buhanga ijambo ry'Imana ibyuma hano ni nacyo kinakomeye cyane muri iyi minsi ibibazo byose byagiye biba muri Congo byagiye bishingirwa u Rwanda ahubwo u Rwanda mu buryo bw'amategeko no ku mpapuro ni wahera kora ku byabaye muri iyi minsi ni rwo wari ufite ijambo kuko u Rwanda rwarashwe ku butaka ruraswa na Congo nibyo yavugaga aremuko umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda ati kubwa amahere nta muntu wapfiriko hari ibintu harabakomeretse hari umuntu wabuze n'ibice by'umubiri ibintu birasenyuka ibyo n'ibisasu byavuye muri FRDC FRDC amakuru hari nuko yimaginze na FDLR ku buryo FDLR kuko ari umwanzi ukomeye w'u Rwanda kurasa mu Rwanda n'agatekereza ko kabiri kugira ngo rero amateka yumvikane bisaba no kuvugisha Petri ikomeye ari nayo irimo FDLR FDLR ni umutwe wari XFAR bahungiye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo none bitandukanye na M23 yahungiye mu Rwanda bakayijyana kure y'umupaka kuko amasezerano mpuzamahanga yivuga bayijyana ikibungo ikibungo ni hafi n'umupaka wa Tanzania oya unavuye muri Congo ni mu birometero uvuye muri Congo hariya ukagira za kibungo ni birometero hafi 500 oya kuva ruwavugira Kigali ni birometero hafi 200 kuva ngana bwo ugira za kibungo naho hari birometero hafi 100 ni mu birometero birenga 300 ibyo ni mu birometero cyangwa hafi 800 ni wari kuko hari ya kugerayo ni birometero nka 198 gutyo kuko ndahazi neza kibungo ni birometero 300 nibyo reka tubare 300 tuvuge muri za 300 urumva ubajyanye kure mu paka noneho abasize bakoze genocide mu Rwanda bakunze bagahungana n'intwaro bakanagerageza no kugaba ibitero ku Rwanda warabibonye intambara z'abacengezi bo bari muri Kivu y'Amajyaruguru ni mu birometero 100 hariya ni hafi y'umupaka urumva u Rwanda na Repubulika Demokarasi ya Congo kuva bahahungira nta gikorwa gikomeye Repubulika Demokarasi ya Congo yakoze mu kubarwanya uretse mu minsi ishize nibwo twabonye ibikorwa bya FRDC byo kurwanya imitwe yitwaje intwaro mu Rwanda rurabishimira cyane kuko arabizi uretse barasa urabizi hari abasirikare benshi bahoze muri iriya mitwe bagiye boherezwa mu Rwanda hari nabo ejo bundi mugenzi wacu Dusabirema yasuye bamaze gusoza amasomo i Mutobo ariko kongera ukava inyuma ukihuza na FDLR uri FRDC umutwe warwanyaga imitwe warwanyaga murongiye murafatanyije ibyo bibaho mu ntambara abantu bari ku ruhande rutandukanye bakongera bagahuza ingufu aho ngaho ubutandukanye bikomeye n'amasezerano mpuzamahanga icyo ni igikorwa gishoza intambara ariko ndashaka kukubwira ikintu kurasa ku butaka bw'igihugu ni igikorwa gishoza intambara ngiye ndashaka kukubwira ikintu kimwe kinakomeye buriya ise wa Felix Tshisekedi ariwe Etienne Tshisekedi Etienne Tshisekedi wa Mulumba biriya bintu bigeze kubisobanura neza avuga ati mwebwe nibyo na perezida wa Congo Felix Tshisekedi yagombye kwitondera ntagwe mu mutego w'abanyapolitike badasobanuye neza badasobanukiwe neza politike y'aka karere cyane cyane bahora bafitiye urwango abavuga ururimi rw'ikinyarwanda icyo kintu wenda Felix Tshisekedi abajyanama be abamwegera babimusobanure neza abyumve abisobanure ise Etienne Tshisekedi bigeze kumubaza ngo u Rwanda ngo nirwo rutera kavuyo hano muri Congo ngo ndetse ngo nirwo rutera ku butaka bwa Congo arabaseka cyane arababwira ati se ko muvuga u Rwanda mwebwe buno butegetsi bwa Kabila mwebwe ntimubifitemo uruhare ni gute abantu bavuye mu gihugu harimo abakekwa urumva abenshi bamwe bakekwa cyangwa kandi abandi bagize n'uruhare muri genocide yakorewe abatutsi bari mu butaka bwanyu bakaza
bakaba bari kuri ubu butaka bakayigira u Rwanda mu birometero bibiri mu kilometero kimwe arababwira ati mategeko mpuzamahanga niba aba bantu bagombaga kuza icya mbere mukabambura intwaro icya kabiri abantu mukabatuza mu birometero birenga 300 bavuye kuri ha hantu bakoreye ibyaha bakekwa ko bakoreye ibyaha ati rero ubutegetsi bwa Kabila nabwo bufite uruhare muri iki kibazo ibyo ni ibintu byavuzwe imyaka n'imyaka Etienne Tshisekedi wa Murumba ise wa Félix Tshisekedi yanabisobanuye neza none umuhungu wakiye ku butegetsi imyaka ibiri ya mbere itatu ya mbere atangira kubusa nk'ushaka kuzana amahoro mu buryo bwiza ariko birababaje aho bajya kwandika ririya tangazo bagahita banemeza ibintu Perezida buriya niwe uyobora ababishyizeho yabihaye umugisha bisobanuye ko Perezida Tshisekedi Félix Tshisekedi yagombye kwitonda akanakurikira akanashishoza neza akamenya aho ikibazo kiri aho kwihutira kumva bamwe no mu basirikare bamwe barimo muri Congo baranari baranakubwira ko ikintu ushaka kukubwira muri bara basirikare ba Congo harimo abasirikare bahoze muri phase phase yari force armée zairoise bari abasirikare b'igisirikare cya Zaire ikiyoborwa na Mobutu none bamaze gutsindwa Kabila yaje bamwe kubazana mu gihugu arabarokrita abagarura mu gihugu habaho ikintu kimeze nka integration kwagarura mu gisirikare ku integra bamwe muri abo basirikare bakubwira ko usanga bagifite za krima za kera na bya mitekereze ya kera yo kuvuga bati bariya mu Rwanda ubutegetsi buriho bwa bakumva ko badashaka bakurikije ibyo Mobutu nawe yarameze kubwa Habyarima bakavuga ati abangaba niba bakuyeho Habyarima ndetse ugasanga bamwe muri abo basirikare baracyafite ibyo bitekerezo bya kera abo bantu baracyari no mu gisirikare cya Congo iyo kampanye yo kwanga u Rwanda ni iki yatangiye na kera no kubwa Mobutu akiriho ni iki hariho n'abo basirikare bamwe bagarutse mu gisirikare cya kiri ubu ngubu usanga abo ngabo rimwe na rimwe ntekereza ko Tshisekedi perezida wa Congo ari we uyobora hari igihe bimwe abibona bikamurenga cyangwa nawe rimwe na rimwe ntabwo yabiyo kontora byose ijana ku ijana abo basirikare muri iyi myaka iyi Congo imeze gutya ifite ibibazo bingana gutya Tshisekedi ayifata muri iyi myaka mike itatu kuva 2019 ubwo twabara imyaka ine hafi itanu yafata ibintu akabishyira ku murongo nk'uko abishaka haranarangiza wowe harimo abantu benshi bamutega imitego banadifite ibitekerezo n'ibyo yavuze ntaranarangiza imitego barayimutega hakaniyongeraho yuko hagiye kuba amatora hagiye kuba amatora bagomba gukreya ikintu cy'akavuyo kugira ngo berekane ko ubutegetsi bwananiwe muri abo bantu bavugwa harimo bande haravugwa uwahoze ayobora ariwe Kabila hakavugwa abo ngabo ba Moise Katumbi n'abandi banyapolitiki bavugwa muri Congo ibyo biravugwa nabo barashaka imyanya barashaka kugira ngo babe ibyo byose rero nka perezida uriho yagombye kuba tremare ibyo bintu akaba bibona akaba bibona ko Congo inshuro nyinshi igiye kujya no mu matora uzanakurikira neza kuko hano Congo mu busesenguzi abitari uko turi ku ruhande rw'u Rwanda niri gukora provocation reka dusesengure turebe ibisasu bigiye ku butaka bw'u Rwanda icyo ni kimwe ni igikorwa gitangiza intambara ubundi ibyo ngibyo byo mu buryo bugaragara mu mategeko mpuzamahanga rules of engagement zemerera igihugu kirashwe kwirwanaho ariko iyo igihugu mwari musanzwe mubanye neza harabanza hakabaho ibiganiro icyo ni icya mbere icya kabiri gufata umutwe ushaka ushinzwe kugira uruhare muri jenoside ukawushyira hafi ukawufata amakuru akatangaza ko bari kwivanga muri FRDC icyo ni ikindi gikorwa cyateze intambara ikindi kintu cya gatatu reba nk'urugero mu minsi ishize igisirikare cy'u Rwanda cyatangaje ko abasirikare babiri b'u Rwanda bashimuswe Congo ikavuga ko bafashwe ngo bari ngo gufasha ngo M23 ngo mu kurwana kuko bajye kurwana tujye tuvugisha ukuri bagenda kurwana bambaye imyenda ya RDF ntabwo bibaho tubyemere u Rwanda rwatanze inkunga rwatanga inkunga y'intwaro bagatanga inkunga y'abasirikare bakagenda ku mwirondoro w'abakongomani bari kurwana na bene wabo ariko ntabwo bagenda bambaye RDF urumva hari uretse barasa ariyo erere nubwo banagenda
bafite ibyangombwa hari ufite ibyangombwa byuko ya deployinze muri mission ya UNAMIS muri Southern Sudan muri Sudan agarura amahoro bafite ibyangombwa bafite amakarita ndangamuntu bafite ibikorwa byose bitandukanye none abantu bibagirwa ko u Rwanda na Congo ntago bimeze nka Amerika na Mexique ntago hari urukuta rugabanye umupaka ruvuga ngo nukupimye kuri GPS batu umupaka w'igihugu urangirira hano ni kenshi abasirikare b'abakongomani barenze perimeter y'u Rwanda ya Congo bazamukaza mu Rwanda barangize bagasubizwayo uburyo bafashwe ku mahoro abantu bameze neza banasa neza ariko kumva ko bashaka kwerekana bafashe mu Rwanda babafunze kandoyi babafunze kandoyi barabatortire tortiragaragara babahatiye kuvuka ibintu barabivuze barabyemeye ko bagize kandi na video abantu bayicunga irimo n'ama edit sho kuvuga ati Congo kumva nyine n'utuntu bari guhuza ugasanga mu byukuri ni karita ya politiki ariko bari gukina nabi kuko uburyo bihari n'uburyo bisobanuka ntago u Rwanda buretse rwakohereza abasirikare muri Congo bitari ibikorwa byo kuba tugiye kwirwana ko mwaturashe wenda ari kwa kundi bijye bibaho nyine intambara wenda za politike na propaganda wakohereza abasirikare bafite ibirangantego by'u Rwanda bambaye imyenda y'igisirikare cy'u Rwanda ngo uraboheje ahubwo ndi kwa kundi abantu baba bari kuri patrouille buretse baba bari kuri patrouille bafite intwaro bakarenga umupaka cyangwa ukaza bitewe n'icyo ushaka kumvikanisha ukabasanga mu gice cy'umupaka ibyo bita la géopolitique hano mu karere ugira gutyo ugashiduka waguye ku mupaka w'ikindi gihugu ukawushiduka waguye ko ibyo ngibyo ubisone neza mu kanya abakongomani benshi bagiraga ku mupaka w'u Rwanda bakanawurenga bakabafata bakabasubizayo hari nabo bafataga basinze bamwe bakizira mu Rwanda bafite n'inyuza ariko rero cyo bundi kuntu babikoze bashyira muri social media hano hose babikora intuza barabyamamaza bavuze induru bagira gute ubona ko ari ibintu bisa nkaho byapanzwe kuvuga ngo abasirikare b'u Rwanda babiri bambaye n'idarapo ry'u Rwanda ngo bagiye kuri Congo gufasha M23 ubwo ngubwo ibyo bintu iyo bisobanuye neza wumva ari ibintu bisobanutse koko ko ari ibintu abantu bavuga bati biriya ni ibintu bimeze nk'ikinamico niba abakongomani bashaka wenda ikindi kintu bashaka ku Rwanda bagisobanure akenshi uzabicunge kano gace ko mu burasirazuba kameze nk'agace k'igenzura ubona ko amategeko ya Kinshasa ntabwo bayafata neza bafite ukuntu FRDC yagiye yigabanyamo ibice kandi tujye tunavugisha ukuri barasa twari tugiye kubivaho tutabiganiriye tunabisesengure tubyinjiremo uvuga ngo abakongomani benshi bakoresha ururimi rw'ikinyarwanda bakunze guhohoterwa imyaka myinshi wabivuze urugero rwa hafi twatanga ni abanyamurenge baravuga bati twebwe nta burinzi tubona kuva Kinshasa FRDC ntabwo iza ngo iturinde iyi mitwe irimo na FDLR FDLR hari abantu benshi bagenda baka kuko n'abantu bahunze u Rwanda bagifite ibitekerezo bishingiye ku moko barahageze kuko urumva abanyarwanda bakomeza bya bitekerezo n'ubundi bishingiye ku moko ideoloji bakavuga bati muri iyi Congo hari ubwoko bw'abatutsi iyo ideoloji bakomeza kuvuga baborozi tuzakomeza tubatware nabi tubice tubameneshe babishyira mu banyekongo n'abaturage ba Congo barabyonka barabyemera bigenda gutya barabyemera barabyumva ubona ni ikibazo gikomeye rero bakavuga bati kubera ko turi kubona protection kuva Kinshasa ntabwo turi kurindwa kuva Kinshasa reka natwe twishakira uburyo twirindamo bagakora imyitozo bagashakisha n'inkunga ahantu hose hatandukanye burya amamuvama ya rebellion akunze kubona abantu babashyigikira baba n'importe où bagashyigikirwa bakabona inkunga bakabona imbunda bakarwana ku burenganzira bwabo muri ako gace tugikomeza reba inkuru ya Sena y'Amerika Sena y'Amerika yasabye iperereza ku birego RDC cyangwa Congo Kinshasa ishinja u Rwanda ibi ngibi wayicisha amaso nibyo bigomba gukora kugira ngo babenye umuzi w'ikibazo cyane ni Sena ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika yasabye ko habaho iperereza ryimbitse ku biri kubera mu burasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Congo kuko igihari nuko iyi Sena yasabye ko hakwiye gukorwa iperereza ku birego Repubulika Demokarasi ya Congo ishinja u Rwanda byo gufasha no gushyigikira umutwe w'inyeshyamba wa Leta Zunze Ubumwe ariko hano bajye banakoresha no kuvuga ko banarebe ni ku by'u Rwanda ruri gushinja Congo kuko hari ukurasa ku butaka bwarwo hari no kuvanga abahoze mu mutwe wakoze Jenoside
bari kujya mu gisirikare nabyo babirebe babibone ibyagaruzwe n'umuyobozi wa komisiyo ya Sena ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ishinzwe ububanyi n'amahanga Senateri Bob Menendez uvuga ko iryo perereza rikeneye kugira ngo nihaboneke ibihamya bifate ku Rwanda rube rwafatirwa ibihano bigenerwa ibihugu bitera inkunga imitwe yitwaje intwaro ibirego bya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ku Rwanda ni ibirego bitajya bihinduka ariko bidafite igihamya gifatika ku buryo byageze naho ingabo za RDC zifatanyije n'umutwe w'iterabwoba FDLR mu gushimuta abasirikare babiri b'u Rwanda bari gucunga umutekano ku mpaka mu itangazo rigufi ryasohowe mu mpera z'icyumweru gishize Bob Menendez yavuze ko yamenyeshejwe ko Leta y'u Rwanda yihishe inyuma y'ibitero bya M23 ku butaka bwa RDC byibasiye abasirikare ba FRDC ingabo z'umuryango w'abibumbye ndetse n'abasivili Menendez yongeyeho ko umuntu wese cyangwa igihugu bihamwe no gufasha umutwe witwaje intwaro mu buryo ubwo ari bwo bwose birabiryozwa kandi bigafatirwa ibihano intara ya Kivu y'Amajyaruguru imaze iminsi ikabakaba ibyumweru bibiri irangwamo intambara iremereye ihuje FRDC na M23 ariko Leta ya Kinshasa igashinja u Rwanda gutera inkunga inyeshyamba za M23 ziharanira uburenganzira bw'abanyekongo bavugurura muri Kinyarwanda bigatuma badafatwa nk'abenegihugu imirwano ya M23 irafatwa n'abahanga mu by'intambara nk'imwe mu ntambara zashowe n'inyeshyamba ikamara igihe kinini cyane muri RDC mu gihe gisaga imyaka 10 iyo mirwano yafatiwemo ibirindiro by'ingabo za FRDC bitandukanye birimo ibya Rumangabo ari nacyo kigo cya gisirikare kinini kurusha ibindi mu karere ka Rutshuru mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru nubwo nyuma cyaje kongera gusubiramo n'ingabo za FRDC umuyobozi wa Parike y'Igihugu y'Ibirunga Emmanuel Domerode yavuze ko igice kinini mu gihano imbibi n'iyo parike cyose kigaruriwe na M23 u Rwanda rwatunguwe n'ibyemezo rwafatiwe na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yinangiye yanga kumvikana n'inyeshyamba za M23 binyuze mu nzira z'ibiganiro ku rwego rw'akarere bikabyara ingaruka zo kwivovota kw'izo nyeshyamba ziharanira kubona uburenganzira busesuye nk'abandi bakongomani umubano w'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo wajemo agatotsi bigatuma ambasaderi w'u Rwanda muri icyo gihugu ahamagazwa ingendo zakorwaga n'iyo sosiyete ya Rwandair zirahagarara byose bishingiye kuri ibyo birego bivugwa bidafitiwe gihamya guverinoma y'u Rwanda ikomeje guhakana ibyo ishinjwa byose ikavuga ko icyo gihugu gikwiye kureka amagambo ahubwo kikubahereza ibikubiye mu nzira zashyiriweho gukemura ibibazo by'umutekano biterwa n'imitwe y'inyeshyamba iri muri icyo gihugu umuvugizi wungirije wa guverinoma y'u Rwanda Alain Mukurarinda yaganiriye n'itangazamakuru rya leta kuri iki kibazo yavuze ko ari ikibazo kiri hagati y'abanyekongo ubwabo bakwiye kwicara hamwe bakagishakira ibisubizo mukuru arinda yavuze ko ari ikibazo cy'amateka ari hagati y'abatuye iki gihugu ubwabo bakwiriye gushakira ibisubizo yasabye ko igihugu cyagaragaza ibimenyetso bifatika aho gushyira abantu mu rujijo urumva hano n'ibimenyetso ntabyo umunyamategeko akaba n'inzobere mu mateka n'ibibazo byo mu burasirazuba bwa Kongo Gasominari Jean Baptiste yavuze ko hashize imyaka 26 iki gihugu kiberezwamo imitwe y'abarwanyi isaga 140 ariko by'umwihariko muri iyo mitwe hakaba harimo umutwe w'iterabwoba FDLR washinzwe n'abasize bakoze jenoside yakorewe abatutsi ukaba ukomeje no guhungabanya umutekano w'u Rwanda n'uw'abanyekongo umuvugizi wungirije wa guverinoma w'u Rwanda yongeye kugaragaza ko ubushotoranyi bwa RDC ifatanyije na FDLR burimo gutera ibisasu ku butaka bw'u Rwanda mu bihe bitandukanye ariko ku Rwanda rutazigera rwinjira muri iyo ntambara mu ntambara ye muri 2012-2013 inyeshyamba za M23 nabwo zafashe umujyi wa Goma igihe gito nabwo bivuga ko u Rwanda rwari rushyigikiye ibyo bitero mu gihe izo nyeshyamba zokejwe igitutu zigahitamo guhungira mu Rwanda nubwo zari zizamurwa intwaro zikajyanwa gucumbikirwa mu nkambi iri mu burasirazuba bw'u Rwanda kure cyane umupaka w'u Rwanda na Kongo nk'uko biteganywa n'amasezerano mpuzamahanga ubuyobozi bwa M23 buratera utwatsi RDC ishinja iki gihugu cy'abaturanyi ibirego bidashinga mu gihe ari nacyo cyari gikomeje gutera intambwe ikomeye mu kuzahura ubutwererane bw'ibihugu byombi mu nzego zitandukanye cyane uri kubona ko n'ubundi birashimangira ibyo tumaze kuvuga ariko iyi Sena ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika nibyo nikora iperereza ariko barebe ese kuki batavuze dukora iperereza ku bisasu byatewe mu Rwanda kuki batari gushaka gukora iperereza ku basirikare babiri bashimuswe kuki ikikomeye cyabaye u Rwanda gushyigikira M23 kuki batari kureba impamvu uyu mwuka mubi uzamutse kuki batari kureba kuri akizasiyo z'u Rwanda zivuga ko bimwe politiki ya bimwe byo mu bihugu byo ku isi hirya no hino mu burengerazuba bw'isi bye
njye biranshisha inshuro nyinshi njye mba mbizi mba mu murongo umwe inshuro nyinshi bagenda bagafata uruhande rumwe bagafata uruhande rumwe cyangwa ugasanga rero bashaka gushyigikira bakerekana ku rundi ntiba narwumve ntibumve n'impamvu yabiteye ibyo ni ibintu bisanzwe tumaze n'imyaka n'imyaka abanyafurika ibyo bintu babimenyereye tunabizi njyewe ntabwo byantungura njyewe ntabwo byantungura kubera ko akenshi uzabacunge uruhande bajyaho ruba ari uruhande rushaka guteza ibibazo ku Rwanda rwo uruhande rushaka guteza ibibazo n'uruhande bashaka gushyigikira u Rwanda rwo barushinja byinshi bya Rusesa bagina ibyande nk'isinzi ngo uburenganzira bwa muntu kandi ugasanga Repubulika Demokarasi ya Kongo irimo iyo mitwe 140 ntacyo bayishinja kubera iki barabizi ko Monisiki iri hari iri kubacungira inyungu zabo barabizi ko bagomba kutayifatira ibihano barabizi ko kubimeze kuri ifite akavuyo ibyo byiza Je nshatse kukubwira ko bimwe mu bihugu bunguka cyane cyane byo mu burengerazuba bw'isi bakubwira ko Kongo irimo akavuyo hari bimwe biba bisa nkaho bimeze neza gahunda zabyo bashaka gupanga bazikora neza muri biriya bihugu kandi ukumva hari n'abakubwira ati hari abantu hirya no hino ku isi bumva ko Kongo itagomba kuzatekana bamwe ugasanga barwanyije na Tshisekedi ntibanamwumva ko yaje afite gahunda yo kugira ngo agarure amahoro muri kiriya gihugu no mu burasirazuba bwa Kongo muri Kongo siho hambere se wumvishe ingabo za leta zigurisha intwaro zikaziha imitwe yitwara gisirikare ugasanga umuntu agiye muri urumva ya gisirikare afashe intwaro heje abarwanye b'inyeshyamba aheje abarwanye b'inyeshyamba siho byavuzwe muri Kongo se ntibyavuzwe cyane rwose baranabafunga